ubu ngubu nayobewe, ndi kwibaza bigiye kuba nk'iby'i Kamina, bigiye kuba nk'iby'i Kinshasa hambere, bigiye kugenda bite? Bariya abantu biraza kubagendekera gute? Ariko tekereza ko ari nk'amahirwe ku rundi ruhande, kuba ashobora kubyatura akabivuga ugutazisavinga, bazamutoragura nk'uko yabyivugiye. Ariko tugende turebe aho hantu, abo bantu hantu bari mu gihugu, ahantu hatandukanye. Kongo sanu ushobora kugenda n'amaguru, ni nini. Bari abana bari baragiye muri soza brassage, niba perezida w'igihugu avuze ko agiye gutoragura umwe ku wundi, azabatoragura bafunga, azabatoragura abica. So ni ihurizo gusa, nizere ko nkuko yabivuze, ntekereza ko simbizi ahangaha nabuze icyo kuvuga coding n'amateka y'ibyagiye bikorwa n'abamubanjirije bagiye babikora kandi bakabishyira mu bikorwa, abana bacu bakarimbuka. So sinzi ibingibi uko biza kugenda, gusa amagambo yavuze nta busobanuro afite. Ni ibintu udashobora kuvuga ku bantu bari mu gisirikare cyawe cyangwa mu bantu b'abasirikare, numiwe. Wakomeza muhiye, nicyo nashaka kugira ngo nkunganire kuri ako kantu waruvuze ko usobanura amagambo yavuze. Ya, nari nayavuze nabi, numvaga harimo ikiburamo muri njye igihe nayavugaga. Yabisobanuye neza, yavuze ati amahirwe bamwe bagiye baturuka bagasubira muri M23, ati ariko nabo basigaye. Se video, iyo video irahari. Irahari, ndi kuyishaka muri play. Ya. Iri mu gihe kiri mu Gifaransa. Ni mu Gifaransa n'Igiswahili. Okay, nimwe mu Gifaransa y'ibisharing. Mbese mu caring kugira ngo wenda abantu babyumve neza, ijambo uri mu president yavugiye yavuzemo ko asezeranya abaturage ko azarangiza president Kagame kuko yitereye yarangiye, naho yavugiye amagambo kuvuga. Exactement, ariko ntabwo nyine cyangwa uretse gato, ibyo ngibyo ntabwo sinashatse kubigarukaho kuko nta mpungenge biteye. Navuga bira niho, ntabwo nishatse kubigarukaho. Ikintu nashatse kugarukaho mbona ashobora no gushyira mu bikorwa, kuko niba abasirikari avuga ko agiye gutoragura umwe ku wundi ari mu gisirikare cye, azaho bari ariwe ubafite mu biganza bye, nicyo cyanteye impungenge. Nabyo bindi ntabwo nigeze mbyitaho. Icyo cyo giteye inkeke mu buryo bukomeye, ibyo bindi afite ubwo bushobozi sa ni, ntabwo ibyo ngibyo nigeze mbyitaho. Icyanteye ubwoba ni icyo kintu cyo kumva ko abataragize amahirwe yo gutoroka ngo ba joining M23 ngo iyo baje bava hari gahunda agiye kubatoragura umwe ku wundi. Sinzi cyose mu gikina abantu bakayumva, ariko avuga ko aba agiye gufata umwe ku wundi. So nuvuga ngo na ipini nzaho hejuru, sorry bro, ipini nzaho hejuru. Ya, ni nicyo kintu cyanteye ubwoba, naho biriya bindi byo kuvuga ni iki, biriya by'abazarendo none se birarenga amafoto twagiye tubona yabatumiye, ibyo ngibyo byo ako manzi ntago nyibona biraza kugira iby'abandi, ibyo biriya by'abazarendo ntago, ibyo ngibyo bindi ntago nigeze mbitaho umwanya. Igiteye ubwoba kigiye kwisubiramo ni ukuvuga ko n'abatarasubiye iyo baje bava ntibagifite ayo mahirwe, kuko bagiye gutoraguramo umwe ku wundi. Murakoze cyane, icyo nashaka kujya nkorera muhe. Ewan, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha kunyunganira. Nkeka yuko ni n'ikintu abantu bagomba gusobanukirwa neza. Manzi yakamika. Hangane yagiye kubivuga, mureke mwumve none. Yego rwose ako. Nkuko mubizi
igisirikare cyacu cinjiwemo ezari infiltré cyangwa cyakomeje kuvangwamo n'abanzi bandakara kuva kera ama mixage naba mabrassage yakomejwe gukora yinjizaga abanzi bacu mu gisirikare cya FRDC twari tumaze iminsi tuvanamo umwe ku wundi ahangaha ndashaka muhumve tubandiko silisa bango moke moke twabarangizaga cyangwa twavanagamo umwe ku wundi weretse gato yamutagira ngo tubandiko silisa bango moke moke twabamaragamo umwe ku wundi bivuze ngo abanga babicwaga izi mpfu z'umwe ku wundi umugambi umugambi muretse mu Ata. Lelo to bandi kosili sabango moke moke. Tumazigiye twica cyangwa tubamara umwe ku wundi. Ariko bamwe muri bo bagiye batoroka bagasaba akazi bavuye muri M23. Buhoro buhoro barimo gushira. Nabo bakeya basigaye muri twe tugiye gufatanya na Wazalendo n'abamayimayi kubitaho kugira ngo turinde umutekano w'igihugu ngayo ngo twabonye koze cyane rwose ebana nari buze kandi naryumvise ndi kumwe na Garafu rero ko ntaziringara arambwira ati sinzi nibi bintu byumvise neza ndamubwira binsobanurire uko bimbwiye niko yabinsobanuriye niyo mpamvu nende kuvuga nti hari hari ba mayi mayi bari kwivuga ngo turi hano ikintu ikintu mugomba kumenya nyiri ubwite yivugiye ko so ntimuzongere kubaza ngo bakaminzowe bapfaga bate abangaba bigomba bara no tozala kikosilisa bango moke moke twari tumaze iminsi dutoraguramo umwe ku wundi ariko n'abandi bari basigaye barimo kusubira iyo baje bava muri M23 ariko nabo bakiya dusigaranye aba mayi mayi na Wazalendo tugomba kubitaho kugira ngo turinde ifoto protecte corona biso ekoroni igihugu cyangwa turinde igihugu cyacu so ngayo nguko iri jambo ndingaga ngewe ira ibyo nakomeje kubyumva urumva ntago ngenze iringana ari iki cyangwa icyankofyuzingaga ngo yavugaga iringara noneho kamere agasobanura mu giswahili mu byo kamere yasobanuye ntabwo ibyo ngibyo uvuze birimo we yavuze ko kamere n'umwana no ntabwo kamere ntabwo active ntabwo uretse na kamere ntawundi muntu ushobora gukora amashanyarazi reka wumve hano wumve ibyo yasobanuye biratandukanye wumve mu magambo ata ako kantu ntabwo sinzi impamvu utari kwegereza telefone neza ngo ngo byibuze cyangwa iyo audio neza ngo abantu bayumve ntabwo iri kubyumvikanira kure ative unyenteze mikoro yawe nawe nanyenye myutinge kugira ngo reka twongere dutangire uburezi kuzana ipene igisirikare cyacu arme na biso ndege mboyebi ezaraki kofirte bandakara igisirikare cyacu cyakomejwe kwivangwamo cyangwa kwinjirwamo kuva mbere mu bihe kuva mu gihe mu bihe byashize izo mixage na brassage zakorwaga nizo zinjizaga abanzi b'igihugu muri mu gisirikare cyacu
oba brassage na mixage wa salaki tozalaki kwa sala ya ngonde kotisaki banguna na arume na biso. Lelo to bandi kosili sabango moke moke. Tumazi minsi tuba mara umwe kuwundi. Tuba mara buhoro buhoro. To bandi kosili sabango moke moke. Tumazi minsi tuba mara. Chango tuba anaguramo umwe buhoro buhoro. Huko ni mwizi, wa mwenye mwivo abadu chitse, wa mazimizi wa suwira mwye mwentruwa. Kanzenga suwira mwukumveneza. Ba mususu, ba kimi bazongi epa mwentruwa. Ba mwenye mwivo abadu, bari lukanse, baratoroka, wa suwira mwye mwentruwa. Ndashaka umve hano none abatarashize n'abataragiye muri M23 arabavuga wiki. Buhoro buhoro barimo gushira. Ba oyo batikali kurabo ngabo rero basigaye njyewe na maimai na wazarendo tokosangana dukore igishoboka kugira ngo turinde igihugu cyacu. So nkuvuga ngo we naba mayimayi, so ndashanga ha rero niho giye kumva noneho muri kamere ibintu avuga. Nukuvuga ngo kamere nta kintu na kimwe avuze yigeze avuga ntacyo. Wara kamera umva ntabwo uretse nta muntu numwe utekereza ushobora gusubira muri amagambo. Nawe yumiwe. Nawe yumiwe. Je grafrere yari insobanuye mbere kari. Nawe fandese. Tuzawa. Forse na kumalize le kazi. Engine ya shamba kimbia ngo mwenyewe. Bana muhimu 23 betu tabaondosha ije baka mpaka wa Kongo ionekane. Nukuvuga ngo hari yavuze ngo tuzafatanya ko we arabisimbutse byose arabidetournier icyavuze yavuze nuko avuze ko bamwe hari abagiye batoroka bagasubira muri M23 n'icyo bashije kuvuga ariko ibya kuriya ukuntu bashize ukuntu bagiye batoragura mu umwe ku wundi ntabwo bigeze babivuga na gato ntabwo bigeze bisubiramo wakabyara wongera impiyo iyo audio ndakwinjiye ya so iki rero ni ntabwo hari cyo kwigira muri ingara. So uyu mugabo ni igitangaza kabisa. So ntabwo nari nzi ko umuntu ashobora kuvuga ko tuzalaki usisa bango tumaze iminsi tutoraguramo umwe ku wundi twica umwe ku wundi ntabwo numva ko umuntu ashobora gutinyuka ayo magambo. Anyway, Ben ntekereza ko yumvira ingara be ndumiwe ngaho mukomeze. Ano rakoze kaza numvaga rekaze nkubwiza ukuri numva ibingibye aya magambo y'uyu mugabo yakabaye azavugwaho byihariye cyane yakavuzweho byihariye cyane yewe narindi kuyumva igihe nayumvaga ntago uyu mugabo aya magambo yayavuga mani oya nge ni kibazo ndimo nibaza kimwe reka twumve bene ngakagare twumva bene gato mwagacwamo aya magambo ateye ubwoba uko ntabwo umuntu utekereza wese nta no washobora kuya interpreta ari umunyapolitika ari mu ruhando rw'abantu. mbere na mbere umuntu ufite afite igisirikare ari perezida w'igihugu ashaka no kongera kukiyobora aravuga ngo nzifatanya na Maimai ngo na wazarendo yanjye ngo ego baba arakubwira ngo twatangiye kubatoragura kuva kera ubamara ngo nabasigaye ndifatanya na Maimai yanjye na wazarendo turakwereka turasoza akakazi abo abasigaye ufite cyashingiye haravuga ko igisirikare cyabo cyabaye infiltré bitewe na brassage na mixage voilà akababwira yuko batangiye kera bamaramo umwe abasigaye abandi barabacika baratoroka bajya iwabo urumva ariko nabasigayemo nabo bagomba kugenda babakura mu umwe bafatanyije na Maimai na
Nabazarendo. Voilà. Rero uzubwenge nawamenye uko yihiga. Ntabwo wasemura nawe uri kamere wagushyira harangu bisemure ntabwo wabisubira. Nubwo abadafite mu kazi ntabikubira. Ni nk'ukuntu bakubwira ngo jya gushinja songo yisha umuntu. So reka tubaze ikintu kimwe. Okay, ku bantu bazi kariya karere reka njye ngira ikintu mbaza. Tureke kumva ntiherere muri aya magambo. Of course ibintu bizatwara ubuzima bw'abantu benshi kuko ugiye kureba ukareba Congo imiterere yayo naho n'ahantu dufite abana cyangwa abana bari muri kiriya gisirikari bari ahantu hatandukanye badashobora kugenda n'amaguru badashobora gutoroka. Don't you think kuri ibintu bishobora kuba bishobora kwisubiramo akabamara nk'ukuntu bagenzi be babigenje kwari cyo intebe y'ubwoba urambwira ko umwana uri muri Kansas umwana uri muri Kinshasa azava yate umwana uri Kitona azava yate ko dufite abana bari kuri training bazavayo bate ko dufite abantu hano hose sale problème bazavayo bate ofete ibyo ngibyo byo nokomera nka Kamena ntitujye gusubira nka Kamena nokomera nka Kinshasa umuntu uri Kitona uri Kamena uri Kankokoro uri Kansayo uri Mbujimayi uri hehe abo bose nta numwe kugira uveyo na amahirwe y'Imana Godfather uziyuko nta nikibari bakibaha ntawo baha ikibari cyo kuba yabumvinga vyangwa jyahandi uwo bita ntuza bene ashobora aramuzi sindi buvuge n'izina rye ntarwe na byiza kumuvugira aha ariko hariho abo bagize dispo birangira bababwiye ko buri agomba kwitaba bamaze prepare nk'umwaka agomba kwitaba kabiri ku munsi kuri eta major kuba ari Kinshasa abona amasini ya office agomba kwitaba kabiri ku munsi ntabwo natinyuka ko ntabwo ari byiza kuvuga amazina yabo never no ntabwo tubona barimo aho bagomba kwitaba kabiri so mwabantu mwe byarangiye muri uko kwitaba baragenda muri uko kwitaba bageze baravuga okozongate barafata abajugunya muri za prison nta kintu bakoze ikosa bari bakoze nuko bari bagiye guhahira ku iduka ry'umuntu wahari mu byahi ubahariye uri Kinshasa nicyo kintu cyonyine abasirikare bari bakoraga nama abo ngabo naba anyway sinzi gusa ntekereza ko ibintu bishobora kuba nk'ibya Kamena kuko aya magambo y'uyu mugabo ateye ubwoba nta n'umukiminero ushobora kuyakoresha ya moke tumaze igihe twica umwe ku wundi mwarangiza mugavuga ngo bafashe umusirikare baramutwika mu mujyi wa Goma kamizori baramufashe baramuhagarika baramutwika bara n'abasirikare baga bambaye civile nyirubwita arabyivugiye JT ariko hari akantu nagira ngo nkunganire gato aho ngaho nimba byakunda ibintu nuko byahuye n'umuyobozi w'igihugu navuga ngo ufite politiki iciriritse adani kandi yahereye kuva no kubwarora Desire Kabila hinduka abantu rero na mixa n'izira brassage na mixage zabayeho ndabizi neza kuva twatangira ibi bintu byari kuvuga ngo tugume muri Kivu apana noro Kivu yibuze Kivu ariko leta nayo ishyiraho sisiteme yo kuvuga ngo aba bantu nitubahereza uburenganzira bwo kuguma muri Kivu ubwo ni Sud Kivu na Nord Kivu abo tuzaba wa mugambi wacu tuzawusoza wo kubakura mu gisirikare rero uyu mugabo urimo kubivuga gutya yishyira hazarani gutya nuko nyine ni rwa rwego rwe hari abandi bashatse kubishyira mu bikorwa kandi mu ibanga rikomeye ibyo n'ubungubu niyo mpamvu uri kubona izi ntambara zose zikira tuvuga ngo byibuze tugume muri Kivu abajenerali dufite iyo tugira amahirwe bigakunda JP bakaguma muri Kivu ntibarenge muri Kivu iyo mvuga Kivu ni Sud Kivu na Nord Kivu
ntabwo twakabaye duhangayikishijwe n'abantu bari za Equateur n'abantu bari hehe. Rero iyi systeme kugira ngo ukomeze ni systeme yabayeho kandi irimo kugaragazwa, navuga ngo n'umuntu uciriritse muri politiki wayishyize hazarane. Ibyo uriya mugabo yavuze rero mugiye no kuma video kuma kamera ya Fardc, nibyo yavuze ukareba abo bari bahagararanye uburyo amaso yabo yabyakiriye, ubwabyo byahita biguhereza urwego uyu mugabo ariho. Rero ibiri gukorwa ntabwo ari bishya, ni ibintu bya planinzwe kuva kera. Komeza sawara koze. Nkeka yuko abantu bagomba kumva bakensista, kuko hari ikintu tuya twitiranya twarangiza tukavuga ngo buriya ngo ni incident yabaye bikavugwa na baba bantu bacu baje bavuga ngo ibiki n'ibiki, ntabwo ari incident. Si surugomo bakoreye umuntu, oya, ntabwo ari urugomo bakoreye Kaminzobe, surugomo bakoreye bari abantu bandi, ntabwo ari urugomo. Ahubwo icyo baba bakoreye nuko Tshisekedi abaye nka wa mwana nka wa mutwa bishe yarangiza wa wundi basanze yigaramishije yasabye akavuga ngo uriya mutwa nubwo apfuye afite amenyo meza harangiza akavuga ngo wari waba ari kintarashyiraho ikara ry'umugeshi, ariko ubundi systeme bari barabipanzemo yari ryari ibanga rikomeye bo bakabikora neza, ariko ibiringo n'ibyishimo by'uko bona abaturage bamushagaye bitumye bivuga ku mugaragaro. Rero abantu bari kwibwira yuko ari politiki iciriritse, nimwe muciriritse, amusore kuvuga ibyo bintu nimwebwe muciriritse, kuko uwari kuvuga ngo Leo Mugesera yavuze rya jambo ryo kuvuga ngo Abatutsi azabanyuza muri Nyabarongo yarangiza akavuga ngo ngubwo ngo Leo Mugesera yaraciriritse, no ntabwo yaraciriritse. Ndagira nkubwire ko abantu bavuga biriya bintu ni ibintu biba byarapanzwe, icyo baba bari gukora gusa ni ukumenyesha, ni ugutanga itangazo, ariko bajya bakunda kuritanga abantu bamaze gushira. Ni nk'Imana ijya ibakoresha gusa ngo iburire abagomba kurokoka barokoke, cyangwa se abanga kumva bapfe nyine bizire. Ariko ntabwo iriya ari politiki iciriritse, kubera ko iriya ni genocide iba yarateguwe iri gukorerwa abasirikare b'ubwo bwoko, kandi akabivuga ku mugaragaro bitewe n'ibyishimo. Utagira ngo buriya yabivuze atabipanze, reka. None se wambwira ngo umuntu wabivuze utyo araciririza ute yatorewe kuyobora igihugu arinjije? Ntabwo bishoboka, ntabwo arinjije. Nongere nisegure mvuge nti mugenda bumviringara, muritega amatwi neza, murisesengure. Njyewe nari naryumvise kare, grafu rero yansobanurira, naryumvise nitambukira. Arambwira ngo aa, wikwita kuri Perezida Kagame, ahubwo banza wumve ibyo yavuze mbere. Ewan abisobanura neza etape par etape uko abivuze, ntako yasimbutse. Kwa kutumviringara kwanjye no kutazirikana ibyo ari kumbwira, niho nageze mbivuga nabi cyagi, ariko uko wabisobanuye nawe niko yabimbwiye. Rero mwabagabo, ntabwo bafashe umusirikare ejo bundi ngo bamurye, mwaramubonye umusirikare uruhagaze iruhande rwe, mwaramubonye arangije agira atya amuhereza abaturage. Amaze kumuhereza abaturage, ntitunazi neza niba bari abantu yamuhaye ari abaturage. Twahabonye abantu bakamera bavuga ikinyarwanda, kuki bo batabafashe ngo babigondere, nuko babice point d'interrogation, buri wese ashyireho icyo ashaka. Icya kabiri, twabonye abaturage bavuga ngo ninzavuyemo ngo muyirebe. Ibyo twarabibonye, icyo ni icya kabiri. N'ibindi. Kaminzobe wapfuye hashize imyaka ibiri, ndumva yarapfuye nko mu kwa cyenda niba nibuka neza, hashize imyaka ibiri kujya kuzura itatu. Bamuvanye mu bandi basirikare ari majoro wakoreye igihugu imyaka irenga 20, majoro w'igisirikare, baramufata baramwica, bageze aho baramurya. None ijambo biragaragaye ko ntabwo ari bya bindi byo kuvuga ngo wenda ngo hari ukuntu ngo ari urugomo rw'abasirikare, ahubwo ni mishoni y'ibyo bapanze ashyize ku mugaragaro rwose. Uwo bihakana activiste nzi kutaziringara, noneho uratera umugeri. Oya, no, njyewe umuntu nemera ko aziringara cyane ni René Claude na Claude wundi
kandi ndababajije baravuga bati nibyo rwose ibyo ngibyo nibyo ngo baragenda babamara umwe ku wundi na caring kwari didibuza eh na caring kwari didibuza caring ariko nyine hari abantu ngemba nemera tu kuko aba baravukiye za Kinshasa babarakuriye yo nta n'ikinyarwanda cyacu batakizi neza caring kwari baravukiye mu birere Ubungu akaza kuryiga nyuma arakantu ushobora kongeraho mumbabarire cyane yego akantu akongeraho muhira arangije kuvuga ni ukuvuga ngo ririya jambo ahantu yarivugiye n'ahantu biciye kaminzobe n'ahantu hafi cyane n'ahantu hafi atarenze kilometri icumi mu by'ukuri ibyo muvuga ntabwo yabivuza bitekereje n'ahantu yabivugiye ni ibintu yatekereje mukoze analize ijambo yavugiye Bukavu ejo ndibaza kwiri ijambo turi kuvugaho yarivugiye Uvira ya ni Uvira na Baraka aho biciye kamizobe n'ahantu hafi cyane ugenda ugena isa kumodoka rero mu byukuri mukome nukuvuga ngo hari ijambo yavugiye Bukavu ikore analyse birya avuga atuka president Kagame ageze Buvira niho yavugira ijambo yavuye Buvira uyu munsi ngira ngo yiriwe ahantu bita Makobola niho yiriwe na ahantu bo bavuga ko ngo habereye ubwicanyi abaye massacre de Makobola abaye massacre y'ababembe bari aba wazalendo bita ba wazalendo n'abamayimayi muri 1998 naho yahavugiye amagambo akomeye cyane no kuvuga ngo ibi bintu yabipanze cyane murabona ari muri Sirikivu ni ku mupaka w'u Rwanda amagambo muyakorera nayize ni kuvuga ngo ni ibintu yapanze arimo avuga wa mugani ni politike yari yisha ariko noneho arimo abigaragaza arimo arabibwira abaturage ibi bintu tubyitondere cyane kandi ni ijambo rikomeye simbizi niba abantu bacu bari mu gisirikare mu by'ukuri barimo bumva aya magambo ateye ubwoba nge nayumvise numva ubwoba pe nawe wumviringara numviringara rikeya rike ndabyumva rikeya pe ariko mita numva sanse y'ibintu yashatse kuvuga nubwo ntaje namvuga ngo nari nabyumvise nakomeje nkurikira uriya mu interprete uriya kamere mu byukuri uhereye nawe n'urusaku arashaka gushyira mu rusaku gusa ashaka ntavuge ibintu exact umuntu nani Felix Tshisekedi yavuze ntago interpret ibintu neza yavuze bishatse kuvuga ko nyine aba ni nko kujisha abaturage no gutahita avuga neza ijambo kuri indi yavuze ariko mu byukuri icyo nshaka kuvuga muri make umukore analize neza aya madiskuru ari kuvugira muri turiya duce murabona ko hari ibintu bifite danger ikomeye cyane ni iryo jambo numva ibindi nashaka kuvuga numvise bagiye babivugaho byaba ari ugusubiramo ibyo bavuze ititre rero ivuga ko umukasi mu by'ukuri abantu twese turifuza ko umukasi waba kugira ngo ahubwo ibintu turebe ko byakiza abantu umukasi ni bihutisha umukasi rwose umukasi ni wihute kugira ngo abantu babe bava muri aka kaga abantu barimo murakoze cyane nshaka gufata umwanya mwinshi